rimwe na rimwe hari igihe n'uwo wa kabiri ushatse nawe byanga ugashaka wa gatatu hari igihe byanga ukagera no kuwacuye Shaba warahuye n'inyatsi pe ya ari abantu benshi bagiye batakariza icyizere bakavuga ati ntago rukibaho kubera ko bahuye na bakoze break up nyinshi zigiye zitandukanye mu hahise habo agatakaza icyizere burundu ku buryo niyabonye abantu bari muri relationship avuga ati ntago muzabona hari n'umuntu babara burya hari umuntu babara yabona abandi bari muri relationship yego kubera icyo gikomere nyina aba yarahuye nacyo rimwe na rimwe akenshi rega hari ibikomere byiza yego waruzi ko hari ibikomere byiza ko akenshi ama experience tugira buri iyo hombye yufasha amafaranga ari credit ukayashora gahomba icyo ni igikomere yego ariko ubutaha icyo gikomere kigutoza kuzamenya uburyo noneho bundi bushye ushobora gukoresha kugira ngo ayo mafaranga ntazahombe fata icyo gikomere ukigira amahirwe yuko ejo uzabikora neza bizarushaho kumera neza ya okay hi Rwanda hello fiete hi umeze neza meze fresh namahoro namahoro mas ibintu ni bo neneza umutima uratera neza kimara gutera neza wow so guys tongeye kubasuza kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze TV show kandi tubageza ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'imibanire cyangwa se n'urukundo muri rusange turaza tukaganira tugasasa inzobe tukaganira hanyuma namwe mugakora mutundo tw'ingenzi dushobora kubafasha turibukiranya hanyuma abundi mukungu kubumenyi mukungu kutuntu dushya cyangwa se namwe mukanibuka ibindi byari mwari musanzwe munazi hanyuma mukagerageza kubishyira mu bikorwa fie namahora ariko kagira inkuru reka tuganire n'abakunzi bacu ingingo y'uno munsi ngira ngo tuganireho rero fiete reka nyisangize abakunzi bacu hanyuma uraza kumfasha tuyivimuzi n'imuzingo hanyuma abakunzi bacu nk'uko bisanzwe bagira ibyo batoramo mu rukundo benshi barakunda bikaryoha bikamera neza ariko igihe kimwe bikaba byakwanga bagatandukana ubuzima bukabuza amakababaro nyine ukiyakira ukavuga uti urukundo bujya ni ukuntu umeze ndababaye ariko nanone ukavuga uti ntago ngumya ngomba kuguma muri aka kababaro nta mpamvu yo guheranwa n'agahinda ukishakira undi mukunzi rimwe na rimwe hari igihe n'uwo wa kabiri ushatse nawe byanga ugashaka uwa gatatu hari igihe byanga ukagera no kuwa cumi Shaba warahuye n'inyatsi pe yego bibaho ni ibintu bisanzwe gukunda ukangwa cyangwa se ugatandukana n'umuntu wakundaga kuri njyewe ntabwo mbifata nk'ikibazo se wowe ubifata nk'ikibazo ntabwo byabara kuba ikibazo kuko nitesha mutwe bari kugutwara igihe ariko ntabwo ari byo waheramo ngo ubihereze umwanya cyane ugomba kumenya ko ukomeza urakomeza ukagera imbere wenda hari ubwo iyo nzira uyikomeza ikaza kubiriho indi kata ikujyana aho wendaga kujya bibaho burya ibintu byose uragerageza bikanga ukagerageza ibindi bikanga ariko igihe kiragera nk'uko wari ubivuze bigakunda yego Guys, reka tuganire uburyo bwo kwigira kuhahise hawe mu rukundo. Nimba uri gukundana n'umuntu runaka, nimba uri gukundana n'umukobwa mukundana ubu ngubu, nimba uri gukundana n'umuhungu mukundana ubu ngubu, hari ahahise hanyu mu rukundo. Birashoboka ko wenda bwaba ari n'ubwa mbere. Yego. Ariko hari indi relationship wagize nk'uko twagiye tubivuga. Buri muntu wese agira relationship twavuga nk'aho ari intangiriro ya relationship zose aba agiye kugira relationship agirana n'ababyeyi be n'abantu batangiye rero gukundana bwa mbere iyo relationship baba bayafite niki nk'abakundana bakwiye kwigira muri relationship z'ahahise habo gusa reka twirebere muri relationship zindi z'urukundo baba baragize ese ni ibiki kuri wowe nka fiete kuri wowe nka Miss Ruganze umva ari ibiki abakundana baba bakwiye kwigira mu hahise ubundi bakahareka bagatambuka ikintu ugomba kwigira ku hahise icya mbere ni ukwihangana no kumenya nyine kwakira kurekura
ibyagiye nyine byahise nkuhore mu gahinda k'ibyagusize yego ikindi ugomba kwigiramo gukosora amakosa yego amakosa akoze ahahise harubwo bya ushobora kuba mwaratandukanye ari wowe ubiteye yego iryo kosa akoze ugomba kwiga kutazabyongera cyangwa se niba ari n'ibintu bikubaho bishobora kuba bikuri mu maraso ukabukunda gukora ibintu hubutse jya wigarura vuba usaba imbabazi reke kwihagararaho kandi mu makosa nawe uzi ko wakoze nawe uzi ko wakoze ikindi ni uguca bugufi ubundi mbega guca bugufi ngira ngo kwihangana wawe bivuze kwihangana nicyo kintu gikuru no kwihangana kwakira nyine byabaye kwakira ibyabaye guca bugufi no kwiyakira nyine ugakomeza inzira ntumve ko ubuzima ari aho bugarukira no guhindura amakosa yego ni ikintu gikomeye of course nkuko yarabivuze ubundi hari kiba cyaratumye urwo rukundo rwa mbere rudakunda rimwe na rimwe hari igihe ukimenya uhita ukimenya mugitandukana cyangwa se rimwe na rimwe ukaba ukiri mu rujijo utazi neza icyatumye koko utandukana n'umuntu mwakundanaga ariko icyo ari cyo cyose burya nawe usesenguye neza ushobora kuvuga uti iki kintu uko biri kose gishobora kuba cyatumye aricyo gitumye uyu mubano uhagarara ugiri wa mahirwe wenda urabimenye kubikosora ngira ngo ubutaha byo biroroha ariko nanone nkawe wowe wakunze uriya muntu wowe nuruhe ruhare rwawe wagizemo kugira ngo mutandukane biba byiza iyo ufashe iryo suzuma ukarikora kugira ngo byaba na ngombwa ukagomeza kubimubaza ukamubwira ati nibyo koko twaratandukanye biranashoboka ko tutasubirana ariko se burya wampoye iki hari indirimbo nuzajya ufite ati wampoye iki ko narenze ko tuzaba biba ari safi ukamubaza uti wampoye iki icyo bimubarije ni ukugira ngo wiyasesenge wisuzume birashoboka ko nta n'icyo yaguhoye akavuga ati njyewe numvaga ntagishaka ibyo gusa nyine umva ntabwo nkishaka gukundana icyo gihe bituma uticira urubanza ukibabarira ukavuga uti oke emigo kankomeza ubuzima nk'uko wabivuze urumva rero niho wigira kwihangana akenshi ubundi njye impamvu nari nkubwiye ngo simbifata nk'ikibazo cyane ariko ku rundi ruhande mbifata nk'amahirwe yo kongera kwisuzuma kubera ko icyo tuba tugamije muri iki kiganiro ni ukubaka nyine ni ukuganira kuri ibi bintu bijyanye n'imibanire kugira ngo icyo twumva ko kitashoboka gishoboke kugira ngo twumve ko nimba kuko benshi bavuga ngo nta rukundo rugihari hari abantu benshi bagiye barutakariza icyizere bakavuga ati ntabwo rukibaho kubera ko bahuye na bakoze break up nyinshi zigiye zitandukanye mu hahise habo agatakaza icyizere burundu ku buryo niyo abonye abantu bari muri relationship avuga ati ntabwo muzabona hari n'umuntu ubabara burya hari umuntu ubabara iyo abona abandi bari muri relationship kubera icyo gikomere nyine aba yarahuye nacyo akumva ya agiriye impuhwe kanaka tinyambara wuza ibibazo nabyuza ni ibikomere ariko ntago byakakubereye imbogamizi yo gukomeza ngo ujye imbere ibyabaye biba byarabaye ariko nanone ni iki byagusigira ni irihe somo wabikuramo nibyo koko ashobora kuba yarakwanze ariko se nimba wanamubaza uruhare cyangwa se igice cyawe uruhare wabigizemo ukaba warumenya utanarumenye menya neza nimba koko icyo wagombaga gukora waragikoze kubera ko uko byamera kose umuntu aba abizi ubizi hari ibyo mwagiye mupfa kenshi mu rukundo abantu hari ibyo bagenda bapfa hari udukonfuri mugenda mugirana iyo akenshi rero wagiye ugirana udukonfuri n'umuntu mukundana mugatandukana mu yindi relationship ugiyemo cyangwa se uzajyamo uba uzi ko hari konfuri zishobora kuba zibangamira abantu bakundana uba ufiteho nosiyo ibyo byose ni ibintu ushobora kwigira mu rukundo rw'ahahise kumenya rero izo mbogamizi uba warahuye nazo mu rukundo ubundi ni amarenga nyine ashobora kuzagufasha ni intwaro witwaza ubutaha ukavuga uti noneho ninsubira mu rukundo ahangaha nzihuta nzagenda gake
umenya vitenzu uzatwariramo yeah eh atari bya bindi ariko nanone uvuga kuti rimwe na rimwe akenshi rega hari ibikomere byiza yego waruzi ko hari ibikomere byiza ko akenshi ama experience tugira buri iyo hombye yufasha amafaranga ari credit ukayashora gahomba cyo ni igikomere yego ariko ubutaha icyo gikomere kigutoza kuzamenya uburyo noneho ubundi bushye ushobora gukoresha kugira ngo ayo mafaranga ntazahombe you got the point yeah of course yes so icyo gikomere rero ntago twakita ko ari kibi nibyo koko ni byabaye bitari bingombwa iyo biba byiza nta nubwo icyo gikomere wari kukigera ariko nanone nimba kibaye kigira amahirwe aho kugira ngo kibe ikintu kigutesha umutwe gahunda ijambo ry'umunsi wacyura fata icyo gikomere fata icyo gikomere ukigira amahirwe yuko ejo uzabikora neza bizarushaho kumera neza gahunda zari izo ngizo ngira ngo twavuze ibintu byinshi icyo ahahise ashobora kugusigira ariko ikintu nyamukuru nyine nicyo twanasorezaho fiete nimba hari ikindi ufite wakivuga ariko fata icyo gikomere ukigira amahirwe yo kugira ngo ubutaha bizagende neza bizarushaho kumera neza urukundo ruganze yego na nta bintu byinshi ahahise uhakura isomo kugira ngo amakosa yahahise utazayakomeza utazakomeza kuyakora iteka ugahora mu bibazo bikazakuviramo no gutakariza urukundo icyizere ikindi kandi igakwakira ibintu ni n'amahirwe regasa kugira ngo umuntu mubane akwihishamo bizabe bibi mwaramaze kubana si byaba byiza guhaye break up ni amahirwe y'ubimenye hakiri kare iyo ubimenye hakiri kare ubabara urimo kwakira ko mwatandukanye ntabwo ubabara iteka uvuga ngo nahisemo nabi yes so guys ngayo nguko twareberaga hamwe icyo ahahise mu rukundo hashobora kugusigira iteka ibibi byatubaye ntabwo twakwifuje ko byagaruka ariko nanone icyiza iyo byabaye aba ari amahirwe yo kugira ngo tubyigireho ubutaha bizamere neza kugira ngo ndumva ikiganiro twagisoreza ahangaha tuyete wanakoze cyane kubana nanjye muri iki kiganiro nawe wakoze kandi n'abadukurikiye nabo bakoze cyane guhitamo M250 TV kuri Ruganza TV Show turabakunda cyane naho ubutaha ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo dukomeze twaguke hanyuma ujye unabona video zose tugenda tukugezaho ciao kora na like niba wakunze iki kiganiro kora na like of course ciao bye bye